Urashaka kumbwira ko umufitiye amakuru ashyushye nk'isombe ivuye ku mbabura? Ese bose nadukingiza ndi? Dore ukuntu uriya imeze. Umunyafurika uraribwa, ku Munyafurika biba ari inyatsi, wageza ku muzungu wita mu wo wariye. Nkuvanze kuno, nkaguhinduranya, nkagucanga, nkakugarura kuno, nkagarura kuno, wanyereka ahantu wa muzungu wita amayi ugahita utsindira yawe ukubeshyiraho ntarinda kubura. Oya, ngomba kujabura nkumva ko ibintu ari terebye. Nese ujya uhaza? Njyanze ntabwo ujya umbona. Nawe ujya uza hano? Oya, uje kwinyasibura na boss? Oya, ariko umuntu gusa. Aho kabanza umpa akabizu, noneho umpa akabizu hano. Ngiye birirwa binyesebura gusa, basambana, ariko bose azajya yinyesebura nanjye ninyesebura. Bose uzajya winyesebura rudomoro, nanjye mbanyesebura. Se baranywa abantu bana nabo bagira furi muri iki gitondo, ubu bagiye ko nshobora kuba nibeshye da, kandi ari neza. Apo aha ntabahari, ariko akaraka si ubu bagiye. Se iki gitondo cya kare gutyo abantu ntabahari, ariko kiriya kigabo wasanga cyagiye kureba abakobwa, ariko nabarebe n'uwe mbonye bamujyanye. Ako kambarindira, ubu ntabwo bari kure, wenda Rudomo ari hafi aho. Rudomo, ibyo byose wa Mabuja, mabuja. Mabuke. Ariko maridage ntukaze ku Wanasinze, ariko ibibazo biragwira. Mariga, reka njye nkubwire ikintu kimwe utaruzi. Ndabizi amagambo yawe. Amagambo yanjye Ndabizi amagambo yawe, ntukambuze kwiryama. Amagambo yanjye yakugize ate? Urabyumva? Ndumva se, ndumva iki? Wumvise ibyo nakubwiye, Mariga? Subiramo. Ubu si utwugira, ubundi waba ukubunza kuza. Ahubwo nyibwira icyo nkeneye, ubundi wongere usinzire cyangwa unabyihorere. Umva, Bose waba ari he? Umva, ndavuze ngo ngiye kubara kangahe? Subiza ibyo Byamaze nkubaza. gucikamo neza, wayishyizemo hano. Ngahambara, ariko umbwire. Nyambika neza nk'uwambika umwami. Eh, dore narakwambike neza, n'ubundi wirirwa wambara nk'ikigoryi, ubundi uruzuye. Buza wowe gusa. Ngaho mbwira. Ubundi jya umenya kubana n'abakire. Ego. Ubu Nawe usigaye uri umukire. Kaza kwa boss wanjye wigira. Ngaho mbwira nyine aho ari, ndamushaka. Uramushakira? Wimbabarira, umbwira ahantu bosi wawe ari, sibyo? Mufitiye amakuru afatika, afatika, ariko nyine yayandi umuntu nyine akubwira ati ukumva ko afatika. Wowe amafaranga ari buvemo ngewe nawe turayasangira. Basi mbabarira, mbabarira umbwire. Urashaka kumbwira ko umufitiye amakuru ashyushye nk'isombe ivuye ku mbabura? Yes. Umva se utangiye no kumenya ubwenge. Umva, reka nkubwire, ariko konti si imwe, zinga Marigari, zinga ebyiri, imwe na imwe. Imwe, imwe, Rudomo. Amafaranga yose turayagabana. Umva, nashaka abe miliyoni, ndaguha 500 nanjye ntwarane. Mva nkubwire, bosi ari kwenyesebura, ari kwenyesebura, ari kwenyesebura, bosi ari kwenyesebura. Ahubwo mbona Afite amakuru dawe. igikobwa, afite igikobwa cyazanye ibibuno, afite ibibuno byesu we. Ese we Rudomo, ahubwo mbwira neza. Mbwira. Ndakubwiye ngo bari kunyesebura, yazanye igikobwa gifite amano mbese nk'aya yanjye. Urabeshya, ayo yawe si ubwo yaba ari ayahe? Icyo nkubwiye ni kimwe, bari kwinyesebura, ariko yambwiye ngo umuntu winjira aramukuramo iyo kotsa. Ubwo nimba ushaka ko bagushyira ku cyokezo tukakuryamo inyama, utege ugende umurebe. Ubwo noneho ahubwo uzi ikintu utazi? Mbonye amakuru abiri. Ubwo turakuba ibihembo kabiri, nanjye nguhaye andi makuru, turabikuba kabiri, turabikuba kabiri. Ubwo nanjye tuzatwinyesebura na boss ari kwinyesebura, siko ibintu bimeze se? Tuzajya tugeraho gute? Boss ari kwinyesebura, nawe nguhaye ikuru, ubwo nawe tuzatwinyesebura kugira singuhaye ikuru ryanjye, singuhaye ikuru ryanjye, singuhaye ikuru ryanjye. Ariko uzi iyo umuntu yashyinyweye icyaka woza ubushyuhe umuntu aba afite, wowe uba ubizi, tuba dushyushye, twumva dushyushye Mana cyane. yanjye! Iminsi ngaho ubaye mu mujyi, ibyo byose urabyizi. Reka nkubwire Marigarita, ubundi baravuga ngo ihene mbi ntawe uyizirikaho inziza. Ubu boss yanyigishije ibintu ibi bibiri: guteka no kwinyeseba. Cyakoze ufite boss, ufite boss rwose, ariko nibyo byiza. Uzi ko boss wanjye ku munsi ibikobwa nka bitatu nibyo biza hano. None nawe urashaka kuba nkawe? None ushaka ko twinyesebura ako Marigari uranyurira utyo, njye nyiza ndabyibuka, wowe we ntabwo wambaraga ibitenge, wari ufite inzara zisa zitya. Reba ukuntu usigaye usa, wasangwa n'amafaranga ya boss wanjye, nanjye tuzatwinyesebura. Njye mfite Kandi njye akazi. nanguye ikuru. Umva nkubwire. Nanguye ikuru rya hano wemeye. Ariko byo hano hari n'igishoro, ahubwo zimfashe we tuzabona. Umva, nzigufashe sindazifite. Ariko ndumva. Ndetse none ndazigufashe, Njye ntazo mfite. nzakwigisha ngeze ryari? Noneho uremeye tujye kwinyesebura? Boss wawe se saha? Nyine nava nagenda, natwe tuhita twinyesebura. Yego wa akaraka. Gere mu cyumba. Kano kantu. Gahunda se ntiwaba ubizi ko mba mfite iminota mikeya, ubundi mba ndi mu kazi? Umaze n'iminsi ariko mbeshya. Tese sinjya mbeshya. Wanga iki? Yewe, nta n'uwe wacu ubeshya, ahubwo nshobora kwibagirwa, ariko simba nakubeshya. Mbese amafaranga Ahubwo wanyemereye uvuga ngo cyane? Waribagiwe. Oya. Wowe we wenda. Ibikosora wowe ngo ntuvuge ngo narakwivuga ngo waribagiwe. Waribagiwe. Eh, nibagiwe iki noneho? Wibagiwe nyine amafaranga. Amafaranga? Kandi wagiye ko wari wayanyemereye. Bwira. Nimero. Nikorera kuri telefone. Yego. Ubundi se nimero yawe sinyifite? Irimo nyine. Amafaranga ntabwo yabuze, ahubwo wowe kereka. Ariko ubundi reka nkubwire, ubundi urukundo si rwo rwa mbere. Ngo iki? Urukundo ni rwo rwa mbere, ibindi byose biza nyuma. Ahubwo ibintu urimo ntabwo ubizi. Umva, ikintu cya mbere ni amafaranga. Ibyo nabyo, amafaranga niyo nagurisha ka gahirigisi yanjye, amafaranga yavamo aba yagutunga ubuzima bwawe bwose, cyangwa se na rudomoro wanjye uri unkorera untekera. Uriya niwe namufata nkamujyana muri hoteli, nkavuga ngo uyu nguyu azajya abakorera mu mpembe. Uriya amafaranga bajya ubwenge azi, amafaranga bajya bamwishyura, wowe ntabwo wajya uyarya ngo uyamare. Uriya niwe gihombo cya mbere ufite ahubwo. Reba kuri konti yawe, reka amafaranga atageze aho ushaka, nakongereye ahubwo. Umva, ahubwo ubu noneho ubuze urukundo mufite muri kano kanya. Icyo mbakunde. Umva ahubwo, umva, ubu noneho ikintu wambwira icyo ari cyo cyose. Reka. Ariko rero mbere yaho mfite n'ikindi kibazo, iki kimwe. Ikihe? Ni ukuri iwacu tumaze Ahangaha iminsi urava 5. Ahangaha ibibazo byawe bikemutse, nanjye ibyanjye bikemutse. Chéri, ko ugiye kumva ibisubizo by'ibibazo byanjye byose? Ukabingana n'umusenyi ku nyanja, ariko Wowe humura, ntacyo uzongera kumbona. Menyetso se ntumaze kubibona? Umva rwose aho Ahubwo ndemeye. Reka mbwire ndebe rudomoro, mubwire ajye kuzana ibirayi adutekere turye, sibyo? Mugereye ku ngingo. Umva neza, umva, iminsi 5 yihiritse rwose. Ndaje. Umva rwose. Wese umuntu ushonje angana nkawe. Uyu se kandi yagejejwe n'iki hano? N'amaguru yanjye. Ngo n'ikindi gihe sinzongera kukubona. Bosi, uyu nguyu ntabwo ajya kuzanira imineke. Warenze. Ntabwo ubizi wowe. Bosi, uyu ajya azana imineke hano. Ndavuze ngo mu buranga sinzongere kumbabonana. Utangiye gushodekana n'abagore b'inangaha. Akazi karakunaniye, musubire iwanyu Bunyambi. Ariko niwe wari umbwiye ngo azanye ngo ikuru Abarigari. ngashaka bosi ngashaka. Uragenda cyangwa ntabwo ugenda? Bosi yavuga. Wowe hitamo, uragenda cyangwa ntabwo ugenda? Ngashaka amakuru. Bosi yarakuvuga ngo ashaka amakuru. Umunyamakuru uri hano ninde? Amakuru ngo ashyushye ameze. Marigari, nongere gukemura Ameze kikubona aho neza. ngaho kandi ntidupfuze. Kugiye bataguhaye amakuru washakaga. Njye nkebuke ntakimusanga aho ngaho. Wowe ndaza yacururutse. Ndaza yacururutse. Niba ushaka kubona umujinya w'intare umbwire kandi. Bosi yashakaga ngo amakuru ngo. Ase inzoga wowe ntabwo usubira gushira. Ako bosi ntabwo ngisinziriye meze na neza. Wowe ushobora gutuma ibirayi byo guteka, ahubwo se ubu noneho urabiza. Ibirayi bosi narabonye kwa Kazungu noneho. Noneho niba utuma ibirayi urazana iki? Eh? Urazana iki niba utuma ibirayi? Yazanye Niba utuma ibirayi urazana iki? Umufuka. Utarimo ibirayi? Uyu urimo ibirayi. Ngaho genda ubwire Kazungu aguhe ibiro 5 by'ibirayi, ukore kuriya mafaranga Bosi, ubwo ndabwira ba bantu mujya mubwira bakaza babikoreye, ese ubu nabaye umusirimu nzahora nikorera ibirayi koko? Uzi ubyikoreye. Ako bosi ntabwo nzamura mu ntera kandi Ndabanza ndabanza. Irukanka, genda genda, irukanka. Nenda njyana bagenda. Ibiro 5. Bingahe? Sodore wasigaranye amafaranga 4000. Eh. Genda uguremo ibiro 5, ayo bakagura uruzu uyabike, nawe ndaza kwereka icyo akora. Ngiye ngende kwa Kazungu na n'ibiro 5. Ese bosi, koko kutanumye batora? Tsindwe n'Imana, genda. Nese sinabonye yazanye umukobwa. Genda vuba kandi ubanguke. Reka ako bosi, ubundi akaryo turiya tuntu wajya gutunuma kandi turiya tuntu uradukunda bosi. Ibyo nkutumye ntubizi, turiya ntatwo nkutumye. Haryo ntumye fanta, ntumyemo fanta. Kandi ubanza barakudashya ubwonko. Ese bosi, ntumye iki? Ni ukuvuga ngo ibyo nkutumye wese ubyibagirwa aha. Ibiro 5 by'ibirayi. Ehe. Ese bosi, ntadukingizo ndeba. Tsindwe n'Imana, genda kandi ubanguke, ibyo ari byo nkutumye. Ese bosi Abazimu bake, genda. Ese bosi, uyu munsi noneho nta kintu uri muri bukore? Aya. Nani wese geni wishyize hamwe kuri umuntu kuri iki cy'igikaruro uba wariwe, washaka kwishyika ukaba wariwe, ariko uyu muzungu w'ibitama uhita uroti, nta kibazo rwose. Hano rwose hari tombo, ngewe ndimo hano ndi gutanga rwose amafaranga hano rwose hari amafaranga y'amahirwe. 2000 nkaguha inote ya 4, 5 nkaguha inote y'10. Ngo ibitama nguye njye namukweretse ngo hano umunyafurika nawe ngo ni inyatsi, umunyafurika nawe ngo ni inyatsi, mbivanze kuno umuzungu w'ibitama wamunyereka 500 ngo wandi 1000 nkaguha 2, 5 nkaguha 10. Nguyu 500. Zana mwese nkwiyubure. Hano we wariye rwose, abanyamahirwe batabayatsinda aho ngaho wayariye. Iyo ushatse uranigendera cyangwa washaka ukaguma hano, nta kibazo rwose. Nanjye ndashyiraho. Wowe ntacyo, noneho wowe icyo usabwa ni ugukurikira umunyafurika uba wariwe, ku munyafurika none hano uba wahombye, ariko wakira kuri umuzungu w'itama ukaba wariye. None ni ukuvuga ngo wowe ugomba gucunga neza ukareba neza, uri kubyumva? Ni ukuvuga ngo wowe nkweretse hano umunyafurika uba wamubonye, umunyafurika nawe ukamubona, nashyira kuri uno muzungu ukamubona, mbicanze kuno nkabihinduranya nkabizana uko urumva nkabigarura kuno. Ongera usubiremo. Ye, ongera usubiremo. Dore ukuntu biba bimeze, umunyafurika uraribwa, ku munyafurika biba ari inyatsi, wageza ku muzungu w'itama wowe wariye, nkuvanze kuno nkaguhinduranya nkagucanga nkakugarura kuno nkagarura kuno, wanyereka ahantu wa muzungu w'itama ye ugahita utsindira yawe. Ukubeshyeho ntayo ndakura. Nashyizeho. Wahombye rwose utayi, warebye nabi. Hano ku munyafurika bari inyatsi uba wariwe. Wowe igende cyangwa uzana andi dukine. Telefone nguhe ebyiri. Kandi iyo nkuriye nkabona nta yandi ufite nshatse ndigendera. Ufite telefone nguhe ebyiri. Mbese noneho amafaranga yanjye 510. noneho nongere nsubiremo. Washiriwe cyangwa turakomeza dukine? Oya sha, oya. Oya, nimba washiriwe ngaho icireho. Aneza, boss. Icireho nimba ushiriwe. N'ubundi abantu nkamwe b'abakozi n'ubundi mwaba mufite senyisa, mwaba muhunga senyisa mwebwe. Caho. Amafaranga yanjye. Urabona ko tumwemeje ukuntu bimeze. Uyu munsi ni icyayi rwose, urabona ko nta kibazo. Noneho wowe tuzagaruka aha ngaha ku munsi w'isoko. Urabona ko hano tugize amahirwe, dore umukozi baramutumye ya senyisa si icyayi isa ibindi nta birenze. Noneho dushatse twanakwigendera nta birenze. Baba batangiye no kubibwirana. Bagiye. Mwiriwe. Mufite ibyo kurya? Yego, turabifite neza mukeneye. Harya ndabyita ibirayi. Ibirayi birahari, shaka ibiro bingahe? Mfitaye. Ufite aya kiro ni 400. 400? Yego. Ni 300 nese, ubwo ntabwo nsaguramo n'ayo kugura akantu. Oya, ikiro ni 400. Ye bose arambwiye ngo mumpe ibirayi kiro. Ese ko bitakunda? Bambi ibiro 5. Ntabwo byaba. Nese bose ambwiye ibiro 5, ambwiye ibiro 5 hano abitavamo nese aranangaye si 500? Ubwo urampa ibirayi nyine ibiro 5. Hoye, ikiro ni 400. Nta ribi. Ya bihungu ubwo yayandiye uwo nguwo. Mpereza utangira na envelope zano uransukira. Abaza abajura bo muri uyu mujyi. Reka ngushyirire. Nese ubwo wampimiye? Ntabwo upimira. Wuzuze unashyireho n'inyongezo. Inyongezo ndayishyiraho, dore ngushyiraho n'inyongezo. Nyongeje kamwe ubwo nyine niko ndi bujabu. Nugaruka nzagushyiriraho. Ubwo ndajabura kamwe nyine urampamije. Oya, nagaruka ubwo. Kumpaye dutoya, ndashaka binini. Washakaga ibinini? Ntacyo, ariko ibi ntabwo ari bito cyane. Ntari bisukamo, ariko ubu ujye umpa binini bingana na bosi wanjye. Sawa, amafaranga sawa, murakoze. Usabye ibyana nanjye rudomoro umwaka aya ibi bintu ni bla bla cyaka ngomba kugikubita hariya agahita avuga ati kabisa n'ikindi gihe rudomoro yabaye umusirimu nta kimeze nk'uw'ibunyambirije. Ndabanze mbabarire ndebe ko biri bubakwiresha hasi shahu. Bose nabonye azanye noneho ikigore yazanye, noneho kirarya bibiri ngo kirarya ibi inda ya bosi nakoda ntabundi chéri wa bosi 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 namuha bitatu atanyirukana bunyambirije ni kure tatu, hanyuma ndajabura bimwe mabusha kobwa bosi sha ngomba kurya tuno ni na gatoya ukuntu kangana n'ubugambo bwako. Baniranye na bo. Nkanjye ndarya bitatu, nashyizeho n'umujabu. Tayari. Abatazi ibyiza by'icupa bavuga ko ryica akazi. Shaba nzamuye mu ntera, noneho nsigaye nanateka. Sha bajye bahora bagusura igikorwa cyanjye cyagiye. Nze ntanasinziye no kugira ikintu ambwira ndakaje wowe gakuneye n'abaye Imana be. Ibi birayi baza kubiteka bya biboro yambwiye. Mbwira ngo njye kubitekamo ay'abantu. Umugabo nawe ubanza anyibye. Mwana we, sha abakobwa b'iki gihe ni danger. Bose azajya yinyesebura, nanjye Rudoji ninyeseburira ku mwaka, nta bintu byinshi. Amasorori cyangwa igikorwa cya bose ntikizagaruke. Niba nzanayiboneraho n'igafu. Ibintu byose nibyo kabikora, arangiza umuzamu wabo kandi kabiguza mu bari bakanyimye bangira umukozi, none babimera icyarimwe. Sha uretse sha ndaje nkwereke. Bari barimo kwinyesebura sha. Sha nigeze ngo batangiye kwinyesebura. Maze uyu munsi sirinyesebura nanjye ndi ku rugi ndi kwiyumvira ibintu ukoraragaje. Umva uyu munsi none ni njye nawe. Ubu rero bose azi ngo nzanye ibiro 5. Shaka biriya bisenze ni ibigome. Urabona ikarita nyireba. Uyu munsi umukobwa wa bose adahari, areba ko ibintu bizacamo. Umunsi ndajya kubitaho ikirungo. Ndavuga ati Rudoma rurateka n'ikindi gihe. Rudoma ndateka njyewe. N'andi bigori. Rudoma rurateka. Suko turanga. Dodo ntiyambwiye ngo nsiteke neza. Iyo bamaze kubitaho agasabune. Kabisa hariya nzironge fresh, bakazirongesha isabune zikagenda zigake, ibyo biba ari sawa. Isabune ikesha imyenda yanjye no kuntu ibisa, nidakesha zino dodo ndamenya ko rudomoro ntazi guteka. Undi ko bambwiye miranje, miranje si ukuvanga watabivanga. Gerende, agerende, abaswa. Kubite byose murambe cyane imbabura mbere ko ibintu biteka. Abatazi ibyiza by'icupa ntabwo ryica akazi. Ubu ngubu ni kimwe cyose ni umunange. Shana imboga nze ni ukuri pe, dukate fureshi fureshi ama. Ha, ukuntu umukecuru yirirwaga avuga ngo ibi ngibi ngibi ngibi, dore n'abakire barya ibyo turya mu cyaro. Zongera avuge, zongera avuge, mbona njyewe ariko rero ninsubirayo iwanjye ngatekera ibiryo. Marigarita ni amasafuriya uteka, muranyumva neza? Uzi igihe mperukira kwitwa Marigarita? Umva, wabonaga twisiga ibi, reba ariko wambonye ariko. Ndakubona da. Umva. Please. Wumvikane. Please, nga basi mbwira. Marigo se basi ntabwo uba ubyibuka? Ngo nde? Marigose. Okay, nta kibazo rero, nzajya nkwita Marigose ntari. None se ibyo ngibyo tubyihorere, nyihera ikuru ry'ahantu uvuye byonyine nimba. Uzi ahantu mvuye? Kagira inkuru. Umva, noneho ubu nyine nyihera nduzuye. Ikuru ry'ahantu Ubu uvuye. nduzuye. Nyine nese suzi wa mukire ubyibushye w'igikara? Ikiro ubyibushye? Uzi nziranye n'abakire benshi. Koko ndakuzi. Abakire ubahinduranya nk'amakariso. Umva nyine nkubwire, wa mukire papa wa Yvette, ka gakobwa kiyemera bya Kananutse. Ehe. Aha, nakibutse. Umva, mvuye iwe fasha ngo Agira inkuru. musanze bimeze bite? Bimeze bite se kandi? Mbaye nkigera ku marembo, urabona nyine cya gipangu cyabo hari ukuntu gikoze. Ndabyibutse. Mbaye nkigera ku marembo nkubitana na ka gakobwa kari kumwe n'agahungu ko mu mujyi kakarara, ntabwo nzi izina ryako. Twazanye n'abantu benshi. Agahungu ka fake ubona katanashinga. Ah, ato ba fake ndabazi ni benshi. Ehe, ubwo barirutse, sumbaze ngo bahunze iki gihe. Turahuye nyine, nshaka kumubaza byinshi, mbona nyine amanika ibiciro kwa kundi n'ubundi abimanika. Cyaro ugiye kumumutwara sha. Wenda kuzi. Mutwara ikiriya mbobo, njye nahirwaho uzabaze. Okay, ngaho nyibwira. Umva, noneho nyine mbaza ngo ngeze iwe. Njye nari ngiye gukata ngo mbwire se, mubwire ati baramutwaye, nabasha no kumukurikira, nimba yakwiruka agenda azunguza yanda yakamukurikira, simbizi. Ubwo ngubwo singezeyo, mbona cya gihugu cyabo cy'ikigoryi. Ndakizi. Cya gihugu bakoresha nimba ari ngo Ndakizi. rudomo, cya rudomo. Ndakizi. Nsanga cyo cyisinziriye, nta n'ibyo kiba kizi. Ese? Mbaza ngo boss wabo, kandi numvise nawe ngo mujya mupanga. Ngo iki? Ayo makuru se ubwo ni ndayo guha? Uriya muntu upanga nawe. We nyibwira amakuru, nyibwira amakuru. Uriya nta muntu yindi nshaka. Upanga nawe. Banza mbwira Uzi amakuru. umuntu bari kumwe mu nzu? Ngo iki? Waba uzi umuntu bari kumwe mu nzu? Cyangwa uri muri Amerika? Nyihera amakuru. Waba uzi wa mukobwa w'indaya yitwa Gushi? Kimeze nk'ikibyibushye ukuntu. Ufite amabuno wagira ngo ni Akron, amaterano. Gushi nayo baramuntereje wari. Baramuntereje. Bari mu Ahantu nzu hose gutya. niboneye ikiraka, ahantu hose hahita hagera. Ubwo se. Ubwo uzi uwo mubosi wawe ukuntu asohotse ambwira nabi, wagira ngo Mana we, umva Gushi. Umva, ubundi arasohotse arambona, ugira ngo ni umuzima abonye uteye urugo rwe, aranyirukanye. Umva nkubwire. Gushi, ahubwo we mfasha. Dufatanye uriya mukobwa. Kanze mbanze Umva, we hamagara bosi umuhe randevu. Ariko uzi ko ari byo. Uzi ko ari byo, kanze muhamagara. Allo? Amakuru se chérie? Umeze gute? Ko numva uvuga se nk'umuntu ufite ikibazo? Urarwaye? Ah, okay, sorry. Ariko nimbona umwanya ndaza ngo usure, nta kibazo. Abagabo b'indaya baragwira. Urarwaye? Ararwaye we. Babarira. Mbese ibirayi nziza atumye arabirya arwaye cyangwa nibyo kumurwaza? Oya, mabara njye. Umva, gerayo. Mwabataje none tubaza iby'abandi, ko ariko kandi habaye ibitangaza shana bakubitiremo umunyu wa mugingo ntware n'amafaranga, kubitiremo umunyu bibananire. Ntiwashaka agasenda nako nkagaruhamo nta muginga sha y'abantu ndabibatekera. Si ibiboro bya hano nabyo barya ko nta yindi afatisha kino kiboro y'abantu bose sha ndagutekera umurayi, hanze mbumvire shako bimeze neza. Bye. Oh. Ngeze ndamufasha. Sha muzi utangwa n'utuntu ashaka, mbanze mbumvire sha. Nanavuze ko ndabura kuri bibiri, ubwo ni inshuro enye kuko nabikasemo inshuro enye. Zera noneho bimaze gutungana, bashyizeho ibirayi bine byo kujabura, kugira ngo izi mboga zo zishobora kuba zitameze neza. Udomo rurateka n'ikindi gihe. Abo se ibiryo netse ko biryoshye cyane, buriya amuvuna umukobwa ari butahe. Ye rudomoro rudombo, umva sinzasubira kubaza baramutetse, ahubwo kandi numve na runo rurayi sha. Ni ibirayi bine nabuze, nagize ibirayi bine, ngomba kujabura inshuro enye. Iyi niyo nshuro ya nyuma. Umva ko umuntu wakoze ibintu bimeze fresh fresh, bimeze fresh abantu. Hayi nka data, uwo mwotsi ni umwotsi. Yewe we, singiye gupfa, birahagije. Wasigaye ibiro 5 bambwiye, wasigaye, yes, asigaye. Ubwo ibisigaye biraduhaza, ni abantu batatu basigaye nanjye, ariko ngo nkanisigariza. Oya, ngomba kujabura nkumva ko ibintu ari terebye. Ndumva. Ese kutitaba? Uri mu biki? Umutetsi. Tom, wabiriye wabyimariye, mbivuga inda yawe. Bose ntabwo nigeze mbirya. Ubu se urongera urya? Ese nigeze mbirya? Ubu si ibirayi ni ibiro bingahe? Ibirayi ni Ibiro 5, bose bananyongeje ibiro 5. Umaze kurya ibiro bingahe? Bose ni ukuri kw'Imana, ntabwo njye ntabe na rimwe. Cyakoza nakoze ku gasosi numva ko umunyu urimo. Oya, ibintu byaroroshye, ni amahoro. Harya ngo uhemba amafaranga angahe ku kwezi? Ngo uhemba amafaranga angahe? Ese kwambwiye ngo tuzavugana? Subiza, ngo uhemba angahe? 5. 5 niwo mushahara ushaka? Ni ukuvuga ngo uku kwezi Ngura n'agacupa. Uku kwezi Ngura n'agacupa. Uku kwezi uzahembwa amafaranga 500. 500. Niba utabishaka ngo uriya muryango waguruka. Noneho mbirye mbima. Usubire iwanyu winyambira. Ese mbirye mbimara ubwo? Ngo nimba nabigutumye ngo uze ubiteke ubyirire wenyine, birya ubimare, ariko nawe nsohoke ntakigusanga aha ngaha. Aya bose ndaje mbitunganye neza. Ariko uku kwezi uzahembwa amafaranga 500. 500? Ese bose. Kwiyama mbere nkubwire, hashize amasaha angahe nk'ubu kuyaguhaha ukaba ugateka? Bose nambwiye ngo kandi. Gira vuba twakire umushyitsi, cyangwa niba akazi kakunaniye. Bose reka reka reka. Kuko n'ubundi ndabona ugiye kutugaburira ibyo wasigaje. Nananirwa n'ibindi. Inda mbi gusa. Bose ndabatekera. Ubundi wowe uva mubwire, ubundi wowe ubundi ho ugutunga kereka kuguhingira, ntabwo inda yawe ari iyo guhahirwa, cyangwa ukarya bya Ese bijumba ufite ubumenyi ngo n'amateke. tujye tujya guhinga? Bose ngenda hinga gutya. Cyangwa ukarya bya bijumba by'iwanyu bunyamburiri, umwe yabingana gutya nibyo byagushobora. Bose nta nahashyira. Uko ungana n'ibiryo urya, wagira ngo ufite ikikonkamo imbere. Akubuza shana bose bikinira umuntu ari kwijaburira, reka reka n'inzu kuja ntabwo wateka ibyo utumva n'umunyu, wateka ibiryo utumva n'umunyu kuko tubibaho. Sikari byo. Akunda ubudomo ntaramara guteka. Ese ubundi kuri wa muganga abantu amasaha ageze ishira ubusa. Kandi uriya muhungu ndamwirukana. Ndamusubiza iwabo bunyambirire. Nicyo gihombo cya mbere ufite, niko nakubwiye. Ngo namutanga muri hoteli bakajya banshyira rudomoro. Nawe. Rudomo! Wumva kwita. Ngwino hano mva ukuntu ukitaba. Rudomo, Karame. Urabona umushyitsi inzara itamwishe? Gusa ibi Nagutumye guhaha usanga Ndi kwarura. Nagutumye guhaha usanga he? Ndi kwarura. Kariya kaboko ko kari inyuma yahishemo ibiki? Genda utere neza iriya ntuzi, iriya kalenda bayimanike neza nawe n'igihugu. Ese kuko ugenda usubira inyuma gutyo, kutagenda neza bifite Ubwo ikibazo? Gushyiraho kalendari. Eh, ishyireho. Domo, rambura icyo kiganza cyangwa se umuhaguru usanga nze ngo hate imihino. Mubizi se? Ngenda kubita. Naho nimondorera, ntundebera. Kuzishimira uriya mukozi wawe ubundi. Ntundebera. Ni uko umutunze se? Wagira ngo baba bamudashye ubwonko. Aruzuye se bundi buriya? Nese boss, umpamagaye ngiye kumva ko bihiye, mpita nza nyine mbitwaye mu ntoki. Nese ubona ari ku boss nari kukwara ujya ntambuje ko harimo umunyu. Ndabigusa tutamira ibyo biryo, ariko umushyitsi nagenda tubivugana njye nawe. Hakibera igisambo gusa. Ikoze chéri. Uriya niwe mukozi mu bana? Naragendesheje. Ubu none se uriya niwe wambwiraga ngo uzajyana kuri hoteli bakaguha amafaranga yantunga ngo ukwezi? Buriya yari asanzwe abikora neza. Uyu munsi sinzi ukuntu byari, ariko se nziyahure kubera umukozi. Dore ba nawe mukobwa wanjye ubu ngubu sinzi yawe. Ndumva ufite ibibazo birenze ibyanjye. Ni nk'ibyanjye nabizura. Uriya mukozi. Ariko asundi wazaje tukibana ubundi uriya mukozi mwimukana. Tukamwirukana? Eh, uzabitekerezo uzambwire. Wabyemera se ngo? Aha, ubwo se mbikubwiye nta nyina. Urinde ako urinde ukomangaho. Kingura ariko. Nzamutesha abantu, ndababwiye kujya mugendera abantu amasata bagiye kwiriye. Umva, boss wari hehe ko nta n'andi magambo? Bose tuzamushakira iki? Murashaka Nakumirura. Murashaka ko kwinyesebura se? Ngo iki? Ubundi uri muzima cyangwa nshaka kumenya boss wari hehe? Boss nyamara boss ararya. Niki? Ese murashaka kwinyesebura? Umva, gabanya amagambo, nshaka kumenya boss wari hehe n'andi magambo. Ariko ubundi ko numva uza ni uza wikweze cyane, ngewe bangize umusekirite, bamugize umusekirite wa hano. Boss yarambwiye ngo umuntu wese azajya yinjira hano ari uko yabimbwiye. Noneho banza wivuge, banza wivuge, banza wivuge, banza wivuge. Umva, babara cyane. Aya, reka. N'ayandi magambo menshi, wowe nta burenganzira na buke ufite bwo kumva. Urashaka kurwana se? Ushaka kurwana? Ubundi uri muzima? Ngewe ndi sekirite. Ushaka kurwana? Urimo kuntu. Ushaka kurwana? Reba amase. Yo kubita njonogo ngewe ubibone do. Koraho wumve, koraho wumve. Ndakubita, ndakubita we, ndakubita. Jya ubanza We! urebe. Ndakubita. Okay, ngaho boss, reka tuvugane neza, sibyo? Oya, nese nisimwe mwamuzana ibintu byinshi hano ni kwa boss. Ngewe mujyana kumumenya ko Ngaho ngewe boss, ndabizi, ndabizi. N'umusekirite Reka wa hano. tuvugane neza, ari hehe? Niwe nshaka kandi dore urimo no kuntinza hano hantu. Mva kandi ibyo nawe uravuze, tuvugane neza, tuvugane neza. Zana 5, zana 5, zana 5 nkwereka ahantu boss. 5 se gute? We mbwira, we tuzavugana. Noneho reka nigendere. Ese nta telefone Noneho ufite? reka nigendere. Iki? Reka nigendere niba udashaka kubaho boss ari. Oya, none None. se umva mbabwira. Ese nta telefone ufite? Boss telefone. Wowe umenye. Ngiye nkoresha iya boss, ngiye nkoresha iya boss. Ukoresha ya boss? Eh. Okay, ngaho mva rero, wowe bwira ahantu ari, sibyo? Noneho ngende murebe, sibyo? Ubundi we tuzavuga. Erega ntabwo ujya umbona nza hano se? Nese ujya uhaza? Njyanze, ntabwo ujya umbona. Nawe ujya uza hano? Oya, uje kwinyesebura na boss? Oya, ariko umuntu gusa. Aho ngaho banza umpe akabizu, noneho umpe akabizu hano. Utangiye kumbabaza kandi. Mbabwira basi, nzangwa dutatu. Aya, banza do. Mu cyumweru, sibyo? Umva se, we banza unyereke ahantu ari, sibyo? Reka ariko baburetse mbanze siko, ntabwo uri kumva. Nzangwa. Ngaho kame hano.